Bavandimwe basangwa dusanzwe dusangira isano tugasangira kuri uyu musozi nta gusebanya ahubwo dusenga ubudasiba ngo tutazaseba Yesu ashima. Oya, uyu mugabo wakoze ibi ngibi akatumenyera impagarike n'ubugingo nta kumenyera litiro z'amaraso ufite ntumenye toni z'u munyemerere ngiye guhindukira mureba abasana badasanzwe Abafura nziza kuruta izindi Nongere nshimira umwuzukuru umuzungu umubwira nti urakoze mfura ya data itsa rwose singusabye gucutsa uraza gukomeza mu kanya hanyuma nyuma yawe ndaza gusaba ituze kuri buri wese nkuko bisanzwe twinikiza gusa nihagera n'inshuti zadusuye ahangaha baraza kumvira aho bamenye uwo bagiye gutarama n'uwari abo haruguru Yesu ashimira nababwiye yuko abaje batuganiye bageze mu muryango wacu ibyo badusanze ibyo dusangira kandi bikure mu mizi ubisambure mu mashami bigere no ku mbuto Yesu ashimwe cyane oya barokore Yesu ashimwe cyane ubundi njya nibaza abantu batamenye Yesu bamenye nti reka mbibwire abiwacu turaziranye amazina yanjye banyita Cyubahiro Elison ndi umusore w'umusinga wasobanukiwe n'ibanga ry'agasambi nkasenga ubudasiba na saa cyenda sinsinzire kugira ngo Satani atazanyigamba hejuru ahubwo umwami Yesu azahabwa icyicaro muri njyewe nicyo gitumirwa nimwongere gushimira Yesu kari gacya ariko se wagaye ukagera ryari data akanya katarambe
naho niba hari abashitsi batugendereye badasanzwe bazi uko dutarama ababyeyi n'abanyarwandakazi muri rusange impundu zacu ntabwo ari impuha niko byari bisanzwe data ngiye kugusaba ko kutajya inyuma menyereye kugabirwa mu gitaramo mbikuye kuri wowe nyemerera nitse gatoya kuko umuhogo wanjye ugotomera amasaha witegereze uwo munganya imyaka n'ibishoboka uze kumusaba muhurire rwagati mugwane mu byano ahari ibicuro by'umuryango mugari byacurera n'ukuri ngiye kugusaba icya kabiri kandi ndakigusaba genda ntya kugira ngo ntagutere ibitugu nimumara gusuhuzanya murakenera no gusoma kukadasembuye kuko twamaze kugana iyo rusengero tugitara ku rusenge imusemburo ntugiseruka mu misango yacu kuko satani yamaze gutsindwa rwose nyemerera rero ndimo ngenda ntya nkumenyere kabanyana na kibatega niba bamaze kwitegura batambukana urugata barutegure rwagati nimumara gusuhuzanya munasome ko ntacyo bitwaye se amahoro turakwakiriye rero abo ureba ni umuryango wa Sekamana Leonard abenshi urabazi twari turi mu gitaramo twateguye kandi twari tubizi ukuri bose n'abatumiwe ko nzaza kandi njyewe utica umugambi uri imfura kandi bikomora kuri so none rero igitaramo dusanzemo twishimiye kukwakira mu izina ry'abo muri kumwe ariko bivuze ngo ibyo tugiye uburyo tugiye kukwakira n'abandi biri bubagereho mbese ko twari duhari kandi twari tuzi kuri buze hanyuma dufite n'uruhisho twaguhishiye zekamere ntitumenye neza kuri buze hano twabyitegure nk'uko musanzwe nk'uko dusanzwe niyo mpamvu kugira ngo sabe uyu musore yategura uruhisho neza twateguye hanyuma tukwakire bikugaragarize n'abo muri kumwe n'abo mwazanye ko muri umuryango w'isanga byagombaga kuba ubizi byagombaga kujya mu bikorwa n'abo muri kumwe ndabona bamwe mbazi abandi ni batoya yenda na bari batoya icyo gihe tumenyana ariko ari abakuru n'abatoya kugira ngo bamenye ijambo ufite bamenye ko wisanga hano mu rubuga nimukomere amashyi aya magambo y'umushumba Anastase murakoze cyane biratunejeje rero iwanyu muraho ariko iwacu turaho kandi n'abataje bose baratashye ubu rwose ese iyo nza kuguha bari kubimpa cyangwa byari kugendera igihe cyose biba bihari biteguye noneho kubera ko wa ngize ikibazo ariko katari kanini ariko numva gashobora kuza gukosora turagakemura kandi wandasiye kuva kera unyunganira kuva kera umuryango wawe n'ubu ndumva uri buze kumfasha kubera ko wabanje kunsaba ukambwira ko ubuki busabe iryo jambo ubumpa nyuma nagira ngo ubumpereze nkwere uko mbigenza wa aze adufashe kuko nagize akabazo navuga nti iyo nza kukwemerera naza kubuma nkumva simbushimye ariko isubire nta byanjye byo kugaya niko mbimenyereye ari bikizere kandi babi mugirire icyizere cyane ye nafungure
hanyuma soko ngire numve ko bigendanye n'ijambo umbwiye umuryango wacu rero mubona ko bangana tugiramo bahungu b'abasore bamenyereye ibyo gusogongera bakamenya ubuki bukwirira ijambo batubwiye hari umusore mfite hano nagira ngo aze asogongere mu izina ry'aba bantu yumvise n'ijambo yavuze noneho atubwire niwe utubwira ngwino David naze hano ngwino hano uriya niwe musogongezi wacu umuryango wanyu ni mugari ni mugari kandi ntacyo nazo twazakiriye runo ruhisho kubwa rero akutwaze nkeka ko service uziturire n'abandi asigaye bashyitsi bahire ahangaha ntituzimanira umuhogo gusa n'amatwi yacu agira uko yizihirwa ni ngiki icyo twatesheje satani agira ishyari ahangaha tugira uko dutarama turaza kukumenyera ahasigaye ngenda banimo nigendera numvise amatwi amaguru arimo agenda mwizihirwe da mu gihe utarabikora bubiretse rwose ngaho ndagusabye kandi nicyo nkundira ndihuta cyane kamera kugira amahoro kuntuma no kwigirira neza naho kuntoza no kwiteganyiriza ntiwari uzi ko tuzajya duhura iyo ndebye menya icyo umbwiye gito baraza kugira icyo batora kugira ngo nimurenga natwe tuzabe duhinguka iki gihugu mutazagisigira icyuho aha rero harimo abahungu b'abahanga bazi gutambuka nkanjye nimerekeza aho data ari ikiganiro cyanyu riraba ari isomo ry'abaprofeseri babiri bazima beza inyuma gatoya nibabanze bahagarara bibabwira ahasigaye byose babikora vekasiransiye nta gusakuza kubayemo kugira ngo ikiganiro cy'ababyeyi duhere aka kanya tugikurikirana hakubwo mudatanga amashyi ubintu byose birabiyeata icyo ntatinda cyo ngize nti nimutangira kuganira abahungu b'abahanga baratangira gufata ikayi n'ikaramu kugira ngo bazabakureho ubuhanga ngubwo dukura ku ruhanga rwacu nje mu birori byanyu ariko ntabwo nje imbokoboko nzanye intwererano kugira ngo sinjya nzi imbokoboko mu rugo rwawe navuze ntereka njyane intwererano muri uyu muryango bari mu birori hanyuma birori tubyikize hamwe n'indangiza nkubwire n'ikindi kingenzi turakomeza tunaganire